Umuhungu wese ufite inzara, ntuzigere wizera umugabo w'umukene. Nta mugabo, reka reka, umugabo w'umukene we. Urukundo rujya aho rushatse, nyamwisi. Nta Iyo ngingo rukundo ruba urayibagira. mu nzara. Ntabwo umuntu usonje wamenya niba agukunda cyangwa ashonje. Umuntu ushonje ntiwamenya niba agukunda cyangwa atagukunda. Aba ashonje. Avugira mu marangamutima. Aragenda akajya yihorera, akagira gutya akiyorosa igikuvureri, akaguhamagara ati: "Bae, buriya ndamutse ntagufite sinabaho." Akaba avugira mu nzara. Ati: "Wowe rero ku isi ndagukunda no kuruta mama wabyaye." Yo ni umudari. Iyo ni inzara. Nta mugabo wakowe. Ariko yakodesherezwa inzu, basaga akishakira inkwano. Ese ubu Ariko umuntu se mu w'umugabo gihe ariko reka mbabaze, ko muri abasazi wagira ngo barabaroze, umuntu utakwikodeshereza inzu uba wumva muzabana ubuzima bwawe bwose? Ye ego mama we. Iyo mwamaze nko gusezerana, si ugasubirayo, ariko mwaramaze gusezerana ku murenge, uwo mukobwa ajya guha justification, akubwira ati: Bagore b'abadiaspora mufite abasore mwarongoye hano Kigali, munyandikire dushyireho tracking, njye mbakubita amafoto yabo. Oya, bashobora we uwo mukobwa akakubwira ati: "Ngewe se ko nasezeranye na runaka, ngewe Claude twarasezeranye, buriya ibyo Nyamwiza avuga ngewe ntabwo bindeba." Claude mwarasezeranye, yabyaranye na Josiane, amafaranga utanga arera umwana wa Josiane na Josiane na Claude. Abizi neza ko nta muntu babyaranye. Ntabyazi. Abagabo rega bishe Yesu. Hanyuma abagore bamukoreye iki? Bararize, arababwira ati: "Aya maniga ni sinaje nkayahitamo." Hari umugore nashyize mu ntumwa. "Aya maniga ntimuyareba." "Aya maniga sinayagaburiye." "Aya maniga sinayahaye inzoga." "Aya Mugende maniga mwirire. ntitwagendanye, murebe ibintu ankoreye." Mwirire. Yabasizemo ngenda akomeje ibintu azabakorera. Oy, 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 oy. Abavuye muri gym. Abavuye muri gym bameze nk'imbata. Telefone mbere. Ese ufatire telefone ne? Ube urabona ikigabo cyawe, urakibona. Nyamwiza, nta bwenge ugira. Akajya azambura akagatuza kajya kumwe bakazamura. Babe, go you shopping, go give me 360 babe, usanga unira. Ushobora kurwara. Aba yemeretse guseka. Ushobora guseka ugapfa. Yezu we. Agahita aprepara nyina, kazajya nyina akakwitaba ngo yo. Ngo mwana wa ngo nari naraku Yo. ngo mashallah. None ugasanga ari mu bayisilamu. Ngo mashallah, ngo twara gusenga, alhamdulillah rabbil alamin. Mwana wa, yo. Yo kugusomera Imana amaduwa. ishyiremo baraka wallahi. Ngo you see my mom, you see mom. Babe, I can't wait to give you a ring. Wabonye ikigabo cyawe ngo noneho babe. Uzi umukobwa uri muri uwo munyenga afite na za stress z'i Burayi cyangwa muri Amerika, biba birangiye areba Nyamwiza akavuga ati: "Uyu mukobwa yarasaze, ntabwo yakumva." Niko kuri. Ngo babe, noneho ukumva bashiki ngo demayi. Sema Nyamwiza, ibintu ntabwo byamubayeho. Ngo demayi. Niko ngo kuri. Mama yaguwe, ngo mama yaguwe, ngo wallahi akibana ngo tuko na bikwembe, ngo tutakuwa ku airport. Tuko tayari. Ku airport bakura Tuko tayari, tutakula wali. Amadira bakarambura mama ugatambuka. Tutakupokea Demai, tutakuja pale kwa airport. Sasa rero reka tujye kuri famille babona mbere gifite igisore cy'igihomora. Kikibwa kiri aho ngaho gifite ibifaranga cyarateraguye, nta bifaranga. Cyateraguye amada muri Amerika baramye. Ngo bebe, ngo bebe, ngo you so beautiful. Kibwira umukobwa wa hano. Genius. Ari nko kumbwira njye ngo you genius, ngo mama wanjye kabisa, ngo reka nguhe mama wanjye, ngo nguhe na sister wanjye, ngo yo mama we ugasanga ni umubyeyi mwiza w'ubuzima, ariko W'imfura. Yaragendesheje arashaka hati icyo kintu, ati: "Nyamwiza we," ati: "Nyankureba we." Kandi ni ukuri n'ubwa mbere mbonye kuri video, nari akavideo kanjye nako mwarabona. Nyamwiza we, ati yo, ati ma kigabo kiravuze ngo ma omere ngo sinawa nshaka umugore mwiza se? Ate nawe n'inzara ya Kigali n'aya rent n'ibiki, bakaba bagukubise amadolari dese ya mbere, bagukubita 100 rya kabiri, 50 yo kwisukisha, bakagukubita 300. Wita umera amababa. Ugahita uvuga ati mbonye umugabo, kigahita kimanuka kikagura impeta y'ibihumbi 50 hariya mu Kikaba kirayikwambika. Kikaba Iburi ya buri. Mukaba mugiye mu murenge. Kikaba kiguteye inda. Kikaba kiguteye inda. Kikaba kirigendeye. Kikagenda. Oya, baza bazakujyana ababyeyi, ugasanga relationship yanyu iri sponsored n'ababyeyi be. Barashaka ko nibura kigira ahantu kigeze. Wazagera iyo Ugasanga ni igipapuro ugasanga wishakiye. Anywa inzoga, anywa ama liqueur, nk'unywa jus, anywa urumogi, anywa ibiki, ugasanga afite amadeni noneho ugomba Ugasanga na leta kumufasha. cyarayinaniye. Yego, akuzi ko baguhamagara ngo dema ngusha ngo mana yanjye ngo mukazana. Kandi baba bafite urugwiro disi, kubera ko nyine barashaka aho igisaza cyabo. Barashaka ko bajugunya icyo kintu cyabo nyine. Miki buriya njyewe nabonye n'impamvu atagira imikino, nta mishinyika We agira. yarambwiye ngo nta mikino. Miki None aza se yakuye si byo? azahageze uraza umutera iseseme. Ariko se nanjye reka Uraza nkubaze. umubaza iki? Uretse gato, Umuntu wari Sabe, bwana uretse sisi w'aka gato. kanya akaba ari Miki. Baza wumve. Uraza umubwira. Sabe.